duro noneho bibakarusha nabo bari mwisi myidagaduro nta bintu birenze kuba wamuvuga rero ntekereza ko yabisibye kugira ngo bitaza kuba scandal ndende ariko nari nabyibye na Austin yabisibye ariko bose nari nabibibye nitwa nikwingabiye ni channel 250 n'ugiye udakoze subscribe. Channel 250 kanizire kumeze neza cyane kandi nanagushimire no kuba warakoze subscribe hano kuri channel 250 niba nawe witambukiraga ntugende udaduteye inkunga ukanda subscribe unibuka gukanda ukazugera kugira kugibona notifications zose uruko dushize ikiganiro gishya ikigeranyo gishya n'ibindi bintu byishye bitandukanye nitwa nikwingabiye hanyuma ku munsi wejo umusore wanyu nkuko akunze no kujya byita ndako ndavuga abamwemera birumvikana Descartes Babalao n'umunyamakuru wa FM akaba n'umuhanzi ubirambyemo hano mu Rwanda Mr. Luano cyangwa se Uncle Austin we na Descartes ntabwo ibintu ejo byari bimeze neza ku buryo wavuga kwa Descartes agapostinga ibintu ukagiye kureba ibisubizo kwa Austin Austin yapostinga ukagiye kureba ibisubizo kwa Descartes nyine bari hano hani intambara yivuza ubuhuha hagati yabo kandi mu magambo tera makofe ryari hari yari amagambo kuyandi gusa ariko nyine Austin nubwo yarwanye yiturije igigaragara cyo nuko yatsinze Descartes ndakubwira impamvu yamutsinze hari ibintu byinshi cyane yamutsindishije hano nyumve neza ntago mbogamye iruhande rumwe cyangwa surundi cyane ko yaba Austin sinavuga ko ndi umufana we ariko nta nicyo dupfa gusa ahubwo burya nge Descartes nubwo nyine rimwe na rimwe asa nkurengereye agakora ibintu nyine bikarengera binarakaza abantu benshi kuri ndi ruhande burya nshobora ko ari we mfana hagati yaba bombwa nubwo uruhande rumwe cyangwa surundi uyu musore akunze gutanga amakuru pe ashobora kuba ariyo nako rimwe na rimwe ajya abanayo abari nayo hari n'igibyo abavuga bishobora kuba ari nabyo ariko abivuga tu ku muntu akanamutuka mu izina nk'uko avuga uti inzererezi anike wenda reka nitange nk'urugero ariko nyine Descartes rimwe na rimwe yagira amakuru mazima icyo nshaka kukumvisha hano nta muntu n'umwe ngiye mbogami yaba Austin yaba na Descartes ahubwo burya nubwo Descartes n'umufana we uyu munsi ndabyemera yuko yatsinzwe yari yarabuze umuntu wamuhangara yemeye ko ari Descartes umwe tuzi mu buryo umwe cyangwa se ubundi ubyange cyangwa se byemere nyumva neza ushobora kuba utamenye ibyabaga mbere cyangwa se utanazi uko byatangiye niyo mpamvu nanjye ndi hano ngo ngufashe wisekere dore ko binasekeje unidagadura Descartes asa n'umuntu wisamye yasandaye niko navuga ikintu cya mbere cyo Austin ntigeze avuga mu izina umuntu Descartes cyangwa se wenda ngo anamutagging Austin yipostinga ifoto yigeze amuvuga nk'uko Descartes yabikoze icya kabiri cy'uburyo Descartes yatsinzwe yagarutse kuri post yabitangiriyeho maze ahindura caption yari yashyizeho mbere ni video yabitangije yadumba ari kwibyinira Descartes yagiye arabihindura sinzi nimba wabibonye ariko amagambo yari ari hejo nayo yashyizeho uyu munsi ndatekereza bihinduye uyu munsi niba atabihinduye mu masaha ya nyuma y'uko biriya bintu biba si amwe hari amagambo yagiye akuramo ikindi kintu cyabaye ibi byose ubona Descartes nyine yagiye arabisiba ibi byose nuko nabiriye screenshot sinzi ikintu cyankureyemo ngo mbirye screenshot ariko wenda wasanga Imana yagira ngo ize kumimenyetso simusiga ako Descartes nyine ibyarangiye abisibye asigazeho video imwe ya Dumba isa nkari yatangije ino bintu kugira ngo bikomeze bigeraho byaraye bigeze ibindi byose arabisiba uretse ko no kurundi ruhande na Austin nawe amaze kwisiba mu kanya gato cyane kireka niba wenda babihayidinze nta wamenya nimba wenda babihayidinze ariko ubu ngubu bose ntibigaragara se kwa Descartes yasigayeho foto yasigayeho video ya Dumba arimo aribyinira nk'uko urimo urabibona post ya mbere kwa Descartes yatangije intambara y'amagambo hagati ya Descartes na Austin yari yashyizeho caption agira ati umukobwa wanyu Dumba girlfriend wa Uncle Austin ngo wamuhangahe kwicu ni video ubundi bisa nkaho ariho byatangiriye nyuma mukanya nsuyo nyine nsanga kwa Descartes sanga caption yahindutse ngira ngo nawe urimo urabibona reba hano hambere hano hari rimwe na hari kabiri biratandukanye hano yari yashizemo mu majwi avuga ko Dumba ari girlfriend wa Austin agarutse ahangaha kuvuga girlfriend na Austin abikuramo aha na hambere ahandi na kabiri Descartes yahinduye yandika ati umukobwa wanyu Dumba ngo wamuhange ku icumi n'utubazo twinshi na emoji nyinshi nyine akuramo girlfriend wa Uncle Austin babara abantu benshi bamwe batemera cyangwa se ngo baniyumve
yiyumvemo kimwe nuko hari nabamwemera kuburyo amakuru amwe namwe ashyushya bamarirungu by'umwihariko mu myidagaduro birumvikana babanza kuyabaza The Cut babanza kuyashaka kwa The Cut good posting a video ya Dumba uyu mugabo nawe muramuzi yaramamaye kubera gukora udu challenges twindirimbo zitandukanye z'abanyarwanda no hirya no hino muri Afrika nyine ari mu modoka navuga ko ari we mwihariko w'uyu Dumba kuri inshuro rero The Cut Barbara ya postinze uyu Dumba kuri Instagram ye aha following ndabageze ku 136 iyo video Dumba isa nk'ahariyo yabitangije byose Dumba noneho benshi bamenyereye mu modoka yarari mu rugi we mu nzu niwe kuko ndahazi kubwo umutekano we simpavuga gusa ndabize neza ko ari we tugeze kugirana ikiganiro ku kinyamakuru kimwe nashatse kuvugira hano ariko nyine niwe aho aba mu Rwanda murabizi ko abundi busanzwe aba muri Canada ubwo rero Dumba yararimo arimbyinira imbyino isekeje kuri bamwe ndetse yewe anambaye nako akenyeye ikintu wagira ngo ni isume y'umweru sinzi gusa wagira ngo nyine yambaye nk'ijipo nibyo koko Dumba ni umuislam ariko uburyo agaragara muri no video The Cut ya postinze uretse ko na Dumba nayo yari yayipostinze simamya ko hari aho bihuriye na ya myenda y'abagabo b'abayisilamu bambara ubwo rero The Cut postinze Dumba byina maze ashyira caption iyi ngiyi nyine yambira avugamo izina rya Uncle Austin ibyo ngibyo bikiba abantu bitere commentary baraseka hari nk'umuntu utajye wumva nk'amaslang libwe nari mu The Cut akoresha ngo se n'uburyo The Cut arimo aravuga akazitira commentary bitewe n'ibyo arimo aribonera abantu benshi ntago baje bavuga ati tubwire The Cut tubwire Austin n'umutinganyi bla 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 no baje bivugira ati baseka bataginga Dumba bamwe bavuga bati se uyu si wa mugabo tuzi ko atuye mu modoka ko nyina akunda kugaragara kenshi mu modoka bivugira ibyo bindi ntibigeza bitindaho cyane nge rero ubwo nafataga screenshot yabyo atarabihindura ibingi bikwa Dumba abyina hari hashize amasaha 13 apostinze iyo video ubyumve neza ubwo iyo post ya Babalao yaramaze amasaha 13 ayipostinze kwa Austin nawe yaje gufata afata ya foto na Shadibu yigeze gushyira hanze avuga ko uwo musore ari we The Cut ariko babaraza kubitera utwatsi avuga ko atari iyo foto yari iri kwa Austin na nayifashe screenshot nayo hashize amasaha 8 ubu bose babise yose babisibye hari hashize amasaha 8 bivuze ngo harimo ikinyuranyo cy'amasaha 5 hagati y'posti zombi ya Babalao yabanje Austin nawe ahitaza apostinga ya foto tuzi yuko ari The Cut bivuze ngo iposti ya Babalao avuga neza mu izina Austin iri imbereho amasaha 5 kuya Austin mu bigaragara byo Austin yaje gupostinga iyo foto amaze kubona cyangwa se wenda yanabwiwe ibyo The Cut yaramaze kumuvugaho Uncle Austin na posting iyo foto y'umuntu The Cut avuga ko atari we yashyizeho caption igira iti umufana wanjye wa mbere muramuzi se n'uyu rero so please be nice and say hi Austin akimara kwivugira kudo ntago yigeze avuga izina The Cut ntago yigeze taginga The Cut nigeze navuga Hitimana Olivier nako rwose yigeze anavuga ikintu na kimwe kuri The Cut yivugiye utwo tugamba singa utwo uri kutubona hano hasi ntago yigeze taginga nkuko The Cut yakomeje kugenda mutaginga amuvuga exactly avuga ati Uncle Austin akanamutaginga ushobora kumuvuga ntumutaginge ntanamenye byabaye ariko nyine The Cut yamutaginga akamuvuga ubwo ngubwo Austin akimara kwipostinga iyo foto The Cut yisajya kuri Instagram ye afata amafoto ya Austin ya kera n'uwari umugore we ni screenshot nawe yafashe y'ikinyamakuru amaze nyine Austin gutandukana n'uwari umugore we maze The Cut ashyiraho amagambo menshi cyane anataginga Austin kuri no post ya Austin ari kumwe n'umugore we The Cut yisaza arapostinga ati ndavuga amagambo yiwe kuki aruca karumira kuki asaba gore guceceka igihe kirageze uvuga ukuri ku mutinganyi sicya be proud of yourself mukobwa mwiza Uncle Austin nabagenzi bawe mwirirwa mushuka abana babasore ibyo byose birazwi cyangwa byose n'undi bijye hanze ndabizi nimushaka kuguri kujya hanze niyo mpamvu mu rwanya mwivuye inyuma umuntu wese mubona yashyira hanze ibyo bikorwa mukora gusa murabizi The Cut iryo mvuze ntirihera wabona umunsi umwe byose bigiye hanze aya ni amagambo ya The Cut yisaza postinga Austin ni post ngiye uriya muhitimana ntabwo nyinde umwite The Cut kuko nabyo nzi uriya muhitimana uri bino The Cut yashavugira ubwo Austin ari yizira yipostingira indi foto benshi bavuga ko yaba ari Babalao ariko ntigeze amuvuga nicyo gitego cya mbere yamutsinze sinzi nimba hano baze kumva aho umukino wari ugeze ubera Babalao yashyize hanze iriya video ya Dumba byina avuga ko yaba ari girlfriend wa Austin Austin araza ashyiraho ifoto ntiyamutaginga yivugira ngo umufana we n'ibiki byose ariko nyine The Cut ahita agaruka avuga aya magambo yose agarutse avuga
nigeze amuvuga kuki ariyo wagarutse avuga kuki kasuka taje harabandi batipe benshi cyane nabo bavuga makuru agiye atangaje kuki batavuze Dekate akaba ari uzavuga nigeze amuvuga ariko Dekate mwandu bose bashora kuba ari abafana ba Uncle Austin yaba mu buhanzi bwe mwitangaza makuru mu bafana bose Dekate yiyumvishe abaragi yaramusubiza ikirenze ibyo aramutaginga ikindi gitego cyo muri metro ahubwo nta nubwo ari gitego kiri hafi y'izamu ibyo bimaze kuba na kanya kaciye mu Dekate yongiye gusa n'umuntu witsinda nta muntu wamuvuze ariko yahise yongera postinga ibindi bintu aterura avuga amagambo kweri yandika igitabo ntago Austin yigeze avuga Babalao ubwo ngo rero Babalao akimara kubona iyo post ya Austin amaze gupostinga iyi foto yambaye uyu muntu wambaye umupira w'umweru The Cat yese afata amafoto arayahuza arangije muri amafoto ya Austin yakera mu bihe bitandukanye nyine ariko ameze nk'umuntu muri studio ayahuza n'iyi foto nyine Austin yari postingi atamuvuze foto dukeka yuko yabari The Cat Babara ariko we akabyanga nubwo hari abantu benshi babyemeza bari bamunze ariko we arabihakana kandi nyine yabihakanye se ntagwa wabyumva nyine ko ari we kandi yabihakanye kuri amafoto yose yayahuje The Cat yishiriyeho uramuhita Imana Olivier nyina ari kumuvugira Dekate yaje avuga ngo mu bantu bose babakuri isi umutinganyi toshiri wano wita Uncle Austin yavumbiye Dekate ashano tuzo twishye ati mise skwenyagurika uyu mushinga wazanywe n'inzererezi Regis Muramirige na Komagashiti Radio basebye Josiane na Dekate buri munsi muri Miss Rwanda ngo mu rwego rwo kugira ngo niberekane ifoto ya fake ya Dekate bizanangira hisemo kwerekana maze tumumenye wapi ntibibaho ntibishoboka iyo gahunda ishoboka uyu mushinga gwagare na Uncle One ahubwo ndagira ngo nibarize umukobwa wanje Uncle Austin impamvu abazwa nuko byamaze kumenyekana ko yiryamirana nawo bahuje ibitsina iyo ni inkuru izwi hose mu banyamakuru ba showbiz nyarwanda gusa siwe wenyine ni benshi babikora kandi nawe Ruwano nawe muraziranye ndabeshya so aho kujya kwisaza ngo the cafe this the cut that why tagomba kujya uvugisha ukuri ukeruru kavuga impamvu yatumye abagore babiri bose bagusize bakigendera bizatuma ubohoka kandi muri societe tuzakwakira wowe nayo byo kugira ngo the cut nkaho iyo nkuru ari nge wayizanye rwose umushinga wawe wize nabi arasek at peace I love this game hashtag beef muri game ashamo n'imiriro myinshi cyane cyangwa se hari hanahiye byo kuko byari binasekeje urande rumwe cyangwa se urundi nyumvira nawe cyangwa se irebere amagambo yose Babalao yavugiye kuri kaga foto Austin postinge ntiyamuvuze yivugiye umufana we kuri amuntu twa tuzi yuko atari Babalao kuki Babalao yaje amuvugira katwivugire yuko kuko Babalao yahakanye kuri amutipe ari we katuvuge wenda kurugerwa reka tuvuge yuko Austin yarapostinze uri amuntu kuko wenda yahuye n'umufana we kuki Babalao yagarutse akavuga mu bantu bose ubwo rero akimara kubona izo posti zindi za The Cat usando wisamye asanda cyangwa se akagwa mu mutego bamuteze kuko yavuze Austin atamuvuze amaze kugwa mutego wa Austin Austin nawe yahise yongera apostinga indi video ya wa musore uri kuri iyo foto n'ubundi ariko yambaye ibintu by'umukara yambaye jumper kumwe nyine dukunze n'ubundi kubona The Cat n'ubwo nyine bayipfutse mu maso ni video n'ubundi nayo igeze gusakara ubwo Shadibu yari yarakaye yavuga ngo yashize hanze Dekate akabyanga uwo musore nyine arimo rumva indirimbo Urban Boys maze agahita anavuga gato nyine ari kuvuga uburyo ki harimo igitero ngo cyiza yibaza ngo wacyanditse ku bantu bagiye bamukurikira kuri YouTube channel yiwe murabizi neza ijwi rya Dekate neza neza n'ubundi ni rimwe n'umuntu Dekate yihakana uwo musore ngo witwa Hitman Olivier ubwo Austin rero ashyizeho iyo video harimo na rya jwi ryumvikana nkaho wagira ngo ni Dekate reka mvuge nkaho kuko Dekate yabihakana kandi nyine se yabihakanye wa byemezo biturukije he ubwo Austin yahise yivugira no magambo sasa kaenda postinze umufana wanjye numva uyu musore aransubije ubwo buriya yahise agwa mu mutego na mutize kugira ngo amenye ko tutangana yari amaze imyaka yihakana ko atari we none kuki wansubije niba utari wowe nanjye ikibazo nakibajije niba atari The Cat kubera iki yamusubirije reka wenda tuvuge yuko The Cat ajya avugira ba bantu seriously The Cat ndamufoda nta nicyo dupfa ariko nyine uyu munsi ibintu byazabye byarangiye yemeye ko ari uruhande rumwe cyangwa se urundi ikindi Austin yakomeje agira ati ikindi let me set a record straight here with you young man aba ntabwo bagutinya ahubwo banga guterana amagambo n'umwana w'ikabuga udafite uburere ati birangiriye hano kandi koko Austin bisa nkaho byarangiriye hano ariko The Cat we nyuma y'ibingibi ntabwo ngiye kuvuga andi magambo menshi nka yari yavuze ariko nyine yagiye mukanya
Liverpool murabizi ko yatwaye igikombe ati bidasubirwa Liverpool ni champions arongira ataginga Austin ngo ya champions nyine ngo yamutsinze kandi wapi Austin yamutsinze rwose mu bigaragara byo nuko umusore Vekad yihakana byarangiye ariwe kuko yatsinzwe kabisa icyambere cyo harano benshi cyane bakomeza kuvuga yuko uyu nguyu yaba ari the cat nubwo nyina bahanze ariko nyine of course yabaye mu Rwanda baramuzi hari benshi benshi cyane nange hari abantu bakiye cyane nzi bamuzi na mbere hose akitangira kwamamaza no YouTube channel yiwe bazaga kuvuga ati subscribe kuri uyu musore kuri biki ndabizi nanye ifoto nayo ibonye mbona yuko kuko uyu nguyu ashobora kuba ari we the cat gusa ariko nanone reka nta gihamya gihari kuko we arabyanga icyakoze ikigaragara cyo nuko yisamye yasandaye the cat yemeye ko ari the cat nako yemeye ko ari umuhiti Imana Olivier nubwo uruhande rumwe cyangwa surundi atigeze abyemeje na kwijana ariko yabyemeye kuko bavugaga Austin harya hari umugani baca ndawibagiwe ngo gutera miki uteribuye hehe sinzi nimba ari umuntu wibuka uze kunyibutsa muri comment ariko nyine uwo mugani ubaho nasanisha nyine nk'ibi byabaye kuri Austin na the cat Austin yivugiraga the cat akavugira uhirya Austin akavuga kandi the cat akaba ari usubiza mu bantu bose abafana ba Austin yaba mu itangazamakuru hari abantu benshi bikundira ijwi rya Austin yaba mu kuririmba hano bakunda imirongo ye hari abantu bakunda indirimbo ze mu bafana bose yivugiye umufana rekata bari we wivugira azavuga aya magambo yose agiye avuga ikintu cy'ambere ngiye mpamye yuko Austin yatsinze the cat nuko Austin ya postinze the cat akiyumva gatangira no kuvuga ibyo yakoze anamutaginga watsigeza muvuga icya kabiri Babalao kweri iki yagarutse abihindura nibyo wenda afite impamvu ze afite impamvu yabihinduye ariko kurande rumwe cyangwa ntabwo ari kurande rumwe cyangwa surundi nawe ari mwisi imyidagaduro of course nawe agomba kuvugwa ni nk'abandi bantu bose mu mwisi imyidagaduro ntabwo ari abanyamideli gusa uzumva umuntu yavuze uzumva umuntu yavuze umuririmbyi gusa umubyinnyi cyangwa se iki n'abanyamakuru burya bajya bazi cyane nk'iyo ari umunyamakuru ahubwo w'imyidagaduro noneho bibakarusha nawe bari mwisi imyidagaduro nta bintu birenze kuba wamuvuga rero ntekereza ko yabisibye kugira ngo bitaza kuba skandal ndende ariko nari nabyibye Austin yabisibye ariko bose nari nabibibye nitwa nikwingabiye ni channel 250 n'ugiye udakoze subscribe ndetse unibuke kutuha comment yawe uliking una sharing shoot n'abavandimwe video turagukunda ibihe byiza